Ndabaramukije mu izina rya Yesu, nitwa Pasiteri wa Gatunga Françoise. Nduwo muri tuvuga ukuri muri bene data. Imana iduhana umugisha ko tugiye kumva ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu, Mana ikomeye, Mana nziza, Mana y'icyubahiro, urera kandi urakiranuka, uri Imana ishobora byose, uri Imana igira neza, uri Imana ishobora byose. Ni ukuri tuvuze ibyiza dukora ntitwabirondora. Uyu mwanya twari turi kumwe n'abavandimwe, tugeze mu gihe cy'ijambo ryawe. Reka imbaraga zawe zibe kuri buri muntu wese uri muri iri teraniro. Amavuta yawe adutembeho, Kristo w'imbaraga. Mana nyagora ku ngoma, ibyarogoye ijambo ryawe byose bikurweho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turagushimiye rero kubw'ijambo ryawe. Reka wiheshe icyubahiro, umwuka wawe akorere muri twe. Tuguhaye icyubahiro muri byose, tuguhaye icyubahiro ko tugiye kumva ijambo ryawe, tuguhaye icyubahiro ko ugiye kutwumva. Tugushimiye ineza yawe, ni mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana riri muri Zakariya ibice bibiri, uhereye ku murongo wa mbere kugera kuri 17. Umutwe w'ijambo cyangwa teme iravuga ngo ibyadutatanije Uwiteka aje kubidukiza. Ibyadutatanije Uwiteka aje kubidukiza. Reka dusome ijambo ry'Imana. Maze nubura amaso ngiye kubona, mbona amahembe ane. Mbaza marayika twavuganaga nti biriya ni ibiki? Aransubiza ati biriya niyo mahembe yatatanije Abayuda n'Abisiraheli n'Abi Yerusalemu. Uwiteka anyereka abacuzi bane, ndamubaza nti bariya bazanywe n'iki? Aransubiza ati uzi ko aya mahembe ariyo yatatanije Abayuda? Ntihagire uwegura umutwe. None rero bariya bazanywe no kuyirukana no gukubita hasi amahembe y'amahanga yajyaga ahagurukirizwa gutera igihugu cy'Abayuda akabatatanya. Imana ishimwe cyane. Nuko nubura amaso ngiye kubona, mbona umuntu ufite umugozi mu ntoki wo kugera, ndamubaza nti urajya he? Ati ndajya kugera i Yerusalemu ngo ndebe ubugari n'uburebure bwaho uko bureshya. Maze marayika twavuganaga arasohoka, marayika wundi aza kumusanganira. Aramubwira ati nyaruka ubwire uwo musore uti i Yerusalemu hazaturwa hamere nk'imidugudu itagira inkike, kuko abantu n'amatungo bizahaba byinshi. Ninjye uzababera inkike y'umuriro uhakikije, kandi ninjye uzahabera icyubahiro imbere muri wo. Ni ko Uwiteka avuga. Ngaho nimuhunge muve mu gihugu cy'ikasikasi. Ni ko Uwiteka avuga. Uko ibirere ari bine nibyo nabatatanirijemo. Ni ko Uwiteka avuga. Yewe Siyoni, wicaranye n'umukobwa w'i Babuloni, iruka ucike, kuko Uwiteka nyiringabo avuze ngo yantumye kumuhesha icyubahiro mu mahanga y'abanyagaga, kuko ubakoraho abakoze ku mboni ijisho rye. Dore nzayabanguriraho ukuboko kwanjye, kandi ayo mahanga azaba umunyago w'abayakoreraga. Ubwo muzamenya yuko Uwiteka nyiringabo ari we wantumye. Ririmba unezerwe wa mukobwa w'i Siyoni we, dore nanjye ndaje nguturemo imbere. Ni ko Uwiteka avuga. Imana ishimwe cyane. Ndashima Imana ko Imana yo mu ijuru ituzi, izi buri muntu wese, kandi ikaba izi ibimurwanya, ikaba izi ibimuhagurukira.
Mu by'ukuri iyi teme njya kuyivuga navugaga nkurikije ko hari ibintu bitatanya abantu mu mitima ntashingiye ko wenda tutagihurira muri ari amazu yitwa insengero cyangwa se ntashingiye ko hari ibindi bibazo byatumye abantu batagihurira mu matorero ntekereza ko hari amahembe satana ajya dutera mu buzima busanzwe ntekereza ko hari ibintu bidutatanya umuntu ukabona agenda ariko yaratatanye muri we yumva amahembe yaramuteye mbese buri muntu wese yumva afite ihembe mu bitugu undi afite irindi mu mutwe undi afite irindi hembe wenda ku birenge ayo mahembe mvuga naga ari amahembe yandi ni ibibazo bigukubita bikagutera bikaguhinguranya bigatuma wumva utagifite umunezero bigatuma wumva waravuye ku mana data ariko hari imana ishobora byose ijya yitegereza ikintu cyose kiri kukurwanya intambara urimo cyangwa se ibintu biguhagurukiye uwiteka iyo akwitegereje amenye ibikurwanya yamara kubirwanya agahagurukira kubirwanya nawe imana ishimwe cyane imana itugirire neza iri jambo ndisoma narebye ukuntu ubu bwoko bw'abayuda n'abayisiraeli n'abi Yerusalemu batatanyijwe baratatana ngo batatanyirizwa ngo mu mpande enye z'isi ngo bamaze gutatana uwiteka arabibona abona ko abantu bafite intambara abona ko abantu baguwe nabi abona ko abantu ibigeragezo bibishe abona ko abantu mu mitima bacitsemo mbese bacitse intege ngo uwiteka abyitegeje ayohereza marayika imana ishimwe cyane abona ko ubwoko bwe bunaniwe abantu b'imana barananiwe abantu b'imana bafite ibibazo bitandukanye abantu b'imana bararemerewe ariko haleluya imana ishimwe ko igiye kutuzanira marayika kugira ngo marayika dukize amahembe ya satani imana ishimwe cyane imana itugirire neza imana yacu ihabwe icyubahiro ngo uwiteka byitegereje ngo yohereza marayika ngo marayika araza ngo agera kuri uyu musore witwaga Zakariya ngo amaze kumwitegereza ngo aramubwira haleluya ngo yabonye amahembe ane ngo ateye ubwoko bw'Imana Imana ishimwe cyane ndashaka kukubwira ngo ibigutera ntucike intege ibintu bigutera uwiteka arabizi ushobora kuba wicaye ukabusenga wenda ntusubizwe cyangwa se ugakora ntibigende cyangwa se wavuga ntihagire ukwitaho ariko ayo mahembe ibyo bigeragezo uwiteka agiye kuryohereza marayika kugira ngo abashe kugukiza intambara zagutatanije mu mutima uwiteka yongere yunga umutima wawe uwiteka yongera gusubiza mu gihe uwiteka agusubiza aho watatanirijwe uwiteka agusubiza ibibazo ufite kuko nta wundi uri bubikore uwiteka niwe ugiye kumanukira imana ishimwe cyane imana itugirire neza haleluya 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 imana ishimwe cyane ngo marayika amaze kwitegereza ngo abone ubwoko bw'imana bwaratatanye ngo arangije aha ngaho ku murongo wa gatanu ngo marayika aransubiza ati ngo biriya ngo abona ngo abona ngo ni haleluya imana ishimwe imana itugirire neza ni imana yo kwizerwa imana ni nziza hanyuma ngo uriya mugabo ngo yaricaye ngo yubura amaso ndakwifuriza kubura amaso wamara kubura amaso ukareba ibyakurwanije wamara kubireba uwiteka nabona ko wabibonye wabyitegereje arohereza ubutabazi bwihuse imana ishimwe cyane mushiki wanjye wicika intege mwene data wicika intege mama wicika intege wa musore wicika intege wa mugabo wicika intege uwiteka azi ibyaguteye kandi agiye guhagurukira kubirwanya agiye kohereza marayika kugira ngo yongere akore haleluya akore iki arwanya ayo mahembe kandi akugirire neza imana ishimwe cyane hano ku murongo wa gatanu ngo nubura amaso ngo ngiye kubona ngo mbona umuntu ufite umugozi mu ntoki wo kugera ngo ndamubaza nti urajya he ati ndajya kugera i Yerusalemu ngo ndebe ubugari n'uburebure bw'aho
bwaho uko burehesha. Imana ishimwe cyane, Imana itugirire neza, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana nziza, ni Imana idukunda. Ntabwo Imana izagufata ngo nijya kugusubiza igusubize ikujyane mu bintu bidasobanutse. Imana iyo yururutse ngo Uwiteka agiye kugarura bariya abantu bari baratatanye, ngo yabanje kohereza marayika ngo azana n'umugozi wo kugera ahazashyira ubwoko bwe. Aleluya, Imana ishimwe cyane. Ntabwo Imana igiye kugusubiza igusubiza ihubutse, ntabwo Imana igiye kugusubiza igusubiza. Haleluya, ntabwo igusubiza uko wumva, ahubwo igiye kugusubiza igusubiza neza, igapima aho ugomba kwicara, ikareba ibyo ugomba kujyamo. Imana ikagusubiza, ikakunezeza, ikakunezeza umutima, ikagushyira hari urugero, ikaguha ibitazakwica, ikakugerera ibigukwiriye, ikakugerera ibitagukura mu byizerwa. Niyo mpamvu marayika yaje kugera aho azahuriza ubwoko bw'Imana. Mu yandi magambo bivuga ngo ntabwo ibisubizo by'Imana bijya biza mu kavuyo, ahubwo biza Imana yabiteguye, Imana yamaze kubigira, mbese yamaze kubishyira mu buryo. Imana ishimwe cyane, ni Imana yo kwizerwa. Imana itugirire neza. Nashakaga kukubwira ngo marayika naza azanye ibisubizo byawe, aje kurwanya amahembe yakurwanyije, aje kurwanya ibibazo byakurwanyije, ntabwo ari buze gusa, araza kwereke n'aho ujya, kugira ngo umugisha w'Imana utaza kuguteza ibibazo abanze agere. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Maze marayika twavuganaga arasohoka, marayika wundi aza kumusanganira, aramubwira ati nyaruka ubwire uwo musore uti i Yerusalemu hazaturwa hamere nk'imidugudu itagira inkike, kuko abantu n'amatungo bizahaba byinshi, ninjye uzababera inkike y'umuriro ihakikije, kandi ninjye uzahabera icyubahiro imbere muri wo, ni ku Uwiteka avuga. Imana ishimwe cyane. Mwene Data unyumva, umva iryo jambo rikubera iryawe, nanjye irya mbere, iryanjye rya mbere rishya. Reka nkubwire, ibyo wabuze, ibyo ubona bidakunda, ibyo ubona bidashoboka, marayika w'Uwiteka arakubwira ngo ibyabuze amatungo n'ibindi byose bimwe wifuza, ngo Uwiteka arakubwiye muri aka kanya ngo bizahaba, bizagaruka. Ibyo Satani yakunyaze, Uwiteka azabigarura, Uwiteka azongera aguhe. Haleluya, aguhe ibyawe Satani yakunyaze. Witerwa ubwoba n'ibikurwanya, witerwa ubwoba n'ibintu biguhagurukiye, witerwa n'ibyo Satani ari kugutera. Wireba amahembe y'ubukene, wireba amahembe y'ubushomeri, wireba amahembe y'ibibazo ufite, wireba amahembe y'uburwayi. Ariko marayika w'Uwiteka, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo marayika w'Uwiteka ngo nahaza. Haleluya, ngo azongera umurongo wa karindwi, ngo azongera. Haleluya, ngo bizongera bimere, ngo amatungo azahaba, imyaka izahaba. Mu yandi magambo bivuga ngo ibyo Satani yakunyaze, Uwiteka ari yiteguye kubikugarurira. Imana ishimwe cyane. Imana yacu niyo kwizerwa. Imana yacu igire umuntu ikamwitegereza ku giti cye. Imana igire ibidutatanya ikongera. Haleluya, ikongera ikadusubiza mu murongo mwiza, kuko ikunda ubugingo bwacu. Ikongera ikagaruka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikongera ikareba ibikurwanya kugira ngo utazapfira mu rugendo. Ikongera ikagaruka, ikohereza marayika akaza kurwanya ibikurwanya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ni Imana yo kwizerwa, ni Imana nziza, ni Imana idukunda, ni Imana y'amahoro. Iri jambo riraryoshye, iri jambo ni ryiza. Aho haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu iratuzi, Imana yacu itugirire neza, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana y'amahoro. Nje kukubwira haleluya ngo bya bindi byagutatanyije n'Uwiteka, bya bindi bya wumva bikuremereye, marayika w'Uwiteka aje kubirwanya. Kandi Imana yamaze kubyitegereza, igiye kongera kuduhuza, igiye kongera kuguhuza n'ibya
nibyo satani yakunyaze agiye kongera kuguhuza na bya bindi ubona bidashoboka agiye kongera kuguhuza na bya bindi ubona udafite inzira agiye kongera kuduhuza haleluya ratayari bositikia haleluya imani shimwe agiye kongera kuguhuza na bya bindi ubona ko bitazashoboka agiye kongera kuza atuvane aho twatataniye atuvane ha handi wibaza ko bitazakunda ha handi wicaye ubona ko hari igikuta cyakubujije inzira marayika w'Uwiteka araje ahindura amateka Imana itugirire neza Imana yacu iduhana umugisha ni Imana yo kwizerwa nje kuguhumuriza uyu mugoroba ngo nubwo ubona ibintu byinshi bikugose nubwo ubona wabuze inzira ariko iri jambo rigufashe iri jambo ritubwira ko marayika w'Uwiteka agiye kumanukira guhuza ibyo satani yatatanyije ku buzima bwacu Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane Imana itugirire neza nje kuguhumuriza reka nkubwire ushobora kubona ko nta nzira ushobora kuba wareba umuntu ntagiye cyo kumarira ariko reka nkubwire ibyagutatanyije Uwiteka yarabibonye ibyagutatanyije Uwiteka arabizi hari ijambo ryiza riri hano haleluya ijambo ryansubijemo intege ijambo ryansubijemo ibyiringiro iteka ngo nyiringa bavuze ngo yantumye kumuhesha icyubahiro mu mahanga y'abanyagaga kuko Uhoraho abiro mu mahanga y'abanyagaga kuko ubakoraho abakoze ku mboni y'ijisho rye Imana ishimwe cyane haleluya ndashaka kukubwira ngo ibyagukozeho ibyakurwanije byakoze mu mboni y'Uwiteka Imana iratuzi Imana iradukunda Imana iratuzi Imana iradusobanukiwe reka nkubwire ibintu byose byakurwanyije ibyagusuzuguye ibyagutesheje agaciro uwagusuzuguye umwana w'umuntu wagusuzuguye ibyo ntubiha agaciro kuko ijambo ryatubwiye ngo iyo bigenze gutyo ngo abakoze mu mboni y'Uwiteka Imana Imana tugirire neza ndashaka kukubwira agaciro ufite uri umuntu ukomeye Imana irakuzi wirebe ibyo uhagaze mu uyu munsi ariko kuko Imana yatubwiye ko igiye gutatanya haleluya igiye haleluya ibyadutatanije Uwiteka aje kubidukiza uyu mugoroba Uwiteka gukiza ibyagutatanije mu mutima ibyagutatanije n'Uwiteka ibituma wumva utanezerewe Uwiteka abidukize Imana ishimwe cyane hano ku murongo wa 14 ijambo ryatubwiye ngo ririmba unezerwe wa mukobwa w'i Siyoni we dore nanjye ndaje nguturemo imbere ni ku Uwiteka avuga haleluya ngo uwo munsi amahanga menshi azahakwa ku Uwiteka haba ahantu hanjye nanjye nzatura muri wowe imbere nawe uzamenya yuko Uwiteka nyiringabo yakuntumyeho Imana ishimwe cyane Mana yanjye Mana yanjye Mana uhabwe icyubahiro ku watumenye amazina ndashimira Imana umuntu uri muri iri teraniro wamenywe na Kristo wakira Yesu umwami n'umukiza Yesu yarakumenye ndashaka kukubwira ngo wirengagize ibintu byose biri kukurwanya wirengagize amahembe ari kukujomba umenye ku Uwiteka yakubwiye ngo ririmba unezerwe wa mukobwa w'i Siyoni we dore nanjye ndaje nguturemo imbere ngo ni ku Uwiteka nyiringabo avuga uyu mugoroba Uwiteka ture muri wowe naguturamo uraza kuririmba naguturamo uraza kunezerwa naguturamo uraza kumva ibyishimo naguturamo urumva ufite amahoro yo mu mutima ririmba wa mukobwa we haleluya Imana ishimwe cyane ririmba musaza wanjye ririmba wa mugabo we ririmba wa musore we ririmba wa mukobwa we ririmba wa mama we kuko Uwiteka ngo agiye gutura muri wowe agiye gutura muri wowe amaze kurwanya ibikurwanya agiye gutura muri wowe akuzanira ibyishimo bishya nezererwa mu mwami nezererwa n'ijambo ry'Imana nezererwa n'ibyo Uwiteka kubwira n'ukuri Imana yacu
iduhe kumenya ibihe byacu iduhe kumenya kubara iminsi yacu ibiturwanya ibiduhiga ibitujomba bahemba tujomba ibigeragezo duhura nabyo reka Uwiteka byohereze marayika kugira ngo tubashe kuririmba uyu mugoroba Imana iduhana umugisha icyo nakubwiraga njye kukubwira ngo wirebe ibikurwanya wirebe amahemba kujomba ahubwo reba Uwiteka kugira ngo yohereze marayika kugira ngo akugirire neza Imana ishimwe cyane Data mu izina rya Yesu Mana ikomeye Mana nziza Mana y'icyubahiro ndagushimiye kubw'ijambo ryawe Iri jambo rinyeretse kutuzi iri jambo rinyeretse ko ibyo turwana nabyo ari wowe ubimenya Kristo abantu bashobora kutamenya ibyo turwana nabyo ariko icyo ngushimiye nukuzi ibyo turwana nabyo haleluya nukuzi intambara turwana nazo nuko ujye ureba mu mitima yacu ukamenya amwe hiherereye ukamenya kimwe tugenderaho kituvuna kituremereye ariko icyo ngushimiye mwami Yesu nuko utajyuhishwa reka buri muntu wese uri hano mwami mwene data uri muri riteraniro umukiza amahemba mujomo umukiza intambara zimurwanya numara kudukiza izi ntambara Uwiteka Mana nyiringabo uraduha ibyishimo turirimbe tubyine kubwo kudutabara kandi cyo ngushimira nuko ijambo ryatubwiye ko nujya kuduha umugisha uzabanza gupima ukamenya ibidukwiriye bitazadukura mu bwiza bwawe bizatazatuma tugwa Mana uhabwe icyubahiro ndagushimiye rero umugisha buri muntu wese Mana uriri muri mwene data uriri muri iteraniro humugisha buri muntu wese mwami wumvise ijambo ryawe kugira ngo tunezerwe kandi nyagwara ku ngoma uduhe umutima wo kukwizera utwongerera ukwizera uduhe umutima ugushaka uduhe umutima Mana wo kukureba tutareba ibiturwanya uduhe umutima mwami Yesu umutima wo kugukorera umutima wo kumenya ko ari wowe mwami Imana yacu ubutabazi bwose buzavaho ndagushimiye rero ndaguhimbaje umugisha buri muntu wese Mana wabaye aha hantu kandi nyagora ku ngoma ubwiza bwawe bubabeho mbatuye imigisha yawe mbatuye amahoro yawe mbatuye gukandagira mu migisha yawe mbatuyeho Mana kugirirwa neza nawe mbatuyeho nyagora ku ngoma kumva ubwiza bwawe no kukunezererwa Kristo urakoze